Umusazi, ariko hanyuma ingaruka zimaze kubageraho, nibwo batangiye kwemera ko ibyo yavugaga ari ukuri. Umukozi w'Imana ni umukozi. Every time I need the blood of Jesus. Every time I need the blood of Jesus. Because he is good. Because he is good. Every time I need the blood of Jesus. Ntugendere ku isura undebana, nshobora kukugusha. Ariko mubwiza ukuri, ufite fraîcheur. Wiki? Ufite fraîcheur. Fraîcheur? Si ubwo fraîcheur ni ibikira? Urasa neza. Ndasa neza? Yego. Ngaho yewe, nako karamaze. Nako kagize gute? Karamaze. Nako karamaze. Urasa neza. Bahati afite, uyu yitwa Bahati. Bahati. Akunda kugira ishyari kugira ngo azakwerekane wese, arebe, twereke ikanzu wambaye. Ubu se abantu bose zabanezeza? Azayibona. Wiki? Kwambaye agakanzu kagufiya. Kagufiya niko nabonye nanjye. Niko wabonye nawe. Niko nakabonye. Every day I need the blood of Jesus. I need the blood of Jesus because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus. Yeah! Kabisa, cyakoze. Every day I need the blood of Jesus. Umeze neza, urareba neza. Dutangire se? Niko. Karame. Umeze neza. Yewe. Yaguteretaga se akubwira? Avuga ngo namwemerera ngo tukaba inshuti. It's you, me, us. Girl, it's you, me, us. Ngo akaba yanyongerera n'umuryango mbega. Yakugira. Ubwo numva ko ari ukunyinjiza mu cyaha cy'ubusambanyi mbega. Ati yanyongerera n'umuryango. Ngo ndamutse mpfuye, ngo nta mwana nsize, ngo ubundi ngo ibyo mfite byose ngo byajya hehe? Ngo nabisegeraje ntisimbizi, ntufite no kubitegura wowe mwana w'umuntu gutyo, ntukaba noneho wajya kwinjira muri icyo cyaha, na wa mwana ntunamubonye. Goodbye. Iyo ugiye kwimanukira ubabwira ngo iki? Ubwira ngo? I going. Ngo urababwira ngo iki nyine? Uvuze ngo ndimanukiye, ubwo uhita ubabwira ngo iki? Ndagiye. Uhita ubabwira ngo iki mu Cyongereza? Goodbye. Nyine uhita ubabwira.